Yesu Kristo yongera shimwe cyane. Haleluya bene data. Muzamure ibiganza twongere turamukanye Imana iraduhaye kuramuka. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Imana iduhaye kuramukana none ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Ndashimira Imana n'umutima wanjye wose iduhaye kugera kuri uyu munsi. Buriya hari igihe abantu bategura ibihe byiza nk'ibi ngibi byo gusenga, Satani akabarwanya cyane. Ariko njyewe nshimira Imana iyo mbona uko twagiye tugendana, umubare waragiye urushaho kugenda wiyongera, tukagenda tubona abantu b'Imana baza mu nzu y'Imana. Yesu Kristo nashimwe. Kandi reka mbasabe n'icyumweru gitaha bizakomeze gutyo. Buriya hari igihe Imana ishima uyu munsi kuba ifiriti n'inyama, ubutaha ikabaha impungure, ariko nimukajye mugenda mugabanuka ngo nuko haje impungure. Buriya mujye murya impungure, murya ifiriti, murya ibijumba, ubundi murye byose, muvuge ngo amen. Ariko kandi inzu y'Imana tugomba kuyiboneramo ubudasa. Yesu nashimwe cyane. Ndashimira Imana itugeje kuri uyu munsi, kandi nk'uko twabihawe n'umwuka turimo dusoza iteraniro ry'ejo, twavuze ko uyu munsi turasenga ariko turi mu mwuka wo gusengera Karumeli. Mu mwuka hari ibintu tugiye guhirika muri aya masengesho. Haleluya. Hari ibintu byiyubatse ku buzima bwacu tugomba kugenda dukuzaho gusenga, kuko hari igihe Imana igiye gukora isaba kubanza ngo abahanuzi ba Bali babanze bananirwe. Kandi iyo bananiwe Imana irazi igakora ibyabananiye. Ariko nanone iyo imaze kubikora ntibareka ngo bagomeze barye, n'ubundi ibakura mu nzira. Ndagira ngo rero tugire ibintu tubanza gukura mu nzira hanyuma dusengane Imana. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'abami. Gitabo cy'abami, reka bariho dusoma gitabo cya mbere cy'abami, igice cya 18, 21, reka bariho mbasomere. Igitabo cya mbere cy'abami, igice cya 18, 21. Hari imirongo itari mike, ariko ntabwo yose nayisoma, reka mvuge muri make. Bibiliya iravuze ngo, nuko Eliya yegera abantu bose aravuga ati, muzageza he guhera mu rungabangabo? Niba muzi ko Uwiteka ari we Mana, nimumukurikire. Kandi niba ari Bali, aba ari we mukurikire. Abantu ntibamusubiza ijambo na rimwe. Yarabwiye ngo mbese muzageza he guhera mu rungabangabo? Dunko muzageza he kuvanga Imana n'imikorere y'abantu? Aravuga ngo niba uyu munsi mufashe umwanzuro mukemera cyangwa se mukongera gutekereza yuko Uwiteka ari yo Mana y'ukuri yonyine, na Yesu Kristo mu butumwa yavuze, yaravuze ngo ubu nibwo bugingo buhoraho, yuko bakumenya bakamenya yuko ari wowe Mana y'ukuri yonyine ibaho, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Ni naryo jambo Eliya yabwiye abantu i Karumeli. Aravuga ngo uyu munsi ndifuza ko muva mu rungabangabo, musobanukirwe ijambo rivuga ngo Uwiteka niyo Mana y'ukuri yonyine. Kabiri, mufate umwanzuro w'uko niba mwemeye kumukurikira mumukurikira, musige ibindi ku ruhande. Hari ibintu byazanywe n'abantu, hari imigenzereze yazanywe n'abantu, hari ibintu Bali yazanye, hari n'ibintu abakozi n'abatambyi n'abahanuzi ba Bali batuzanyemo. Ariko niba tumaze gusobanukirwa yuko Imana yica igakiza, yuko Imana itabara ikarengera abantu, ariyo Mana y'ukuri yonyine, tuyikurikire tuve mu rungara, ubyemeye nagire gutya. Imana ibahe umugisha. Iri jambo nubwo bamwe babashije kubanza kubyanga ngo bagacece kandi bagira icyo bamusubiza, ariko yarakomeje akora ibyo agomba gukora. Abahanuzi ba Bali bamaze kunanirwa, yegeranya igicaniro aragisana, acyubakisha amabuye 12, arangije acyegeranya n'inkwi. Birasobanura ngo imiryango yose 12 Imana yamamagariyemo kuvuga ubutumwa ndayegeranije, kandi ngiye kuyisabira yose ku Mana.
mbibutse ko kugira ngo Imana ikore igitangaza mu bantu nuko bagomba kwiyegeranya bakiyunga bakongera kubaka bwa bumwe bwasenyutse bakagaruka ku rukundo rwa mbere rwasenyutse barangiza bakenyegeza imwe mu gicani bakongera bagacana umuriro wari warazimye ako kanya ngo ibyo amaze kubikora nabwo igicano kigeze gikangwa n'amazi yari yuzuye uruhavu bari bamenyemo na nubwo Uwiteka yigeze akangwa n'amazi ingunguru zingahe bari bamenye ngo amazi yari yuzuye uruhavu yarengeye n'inkwi ngo yanababwiye ngo mwongere mumene handi mbibutse ko icyo dusabwa ni kimwe ni ukubaka igicaniro tukagisana tukegerezamo inkwi tukemera mu mitima yacu yuko Uwiteka ari we Mana y'ukuri yonyine ntabwo ari bukangwe n'amazi nubwo amazi yaba arengeye itorero nubwo amazi yaba arengeye icyitwa imidugudu cyangwa se cyitwa itorero nubwo amazi yaba yarengeye abahoze ari abadiyakoni nubwo amazi yaba yarengeye abapastori ntabwo ibyo Imana ibikangwa icyo dusabwa ni ugusana igicani bwira mugenzi we ngo dusane igicani ni ugusana igicani twamara kugisana tukenyegezamo imwe twamara kwenyegezamo imwe tugacomekamo umwambi cyangwa se tukabwira Uwiteka ngo wowe manura umuriro umuriro ni Imana izawuzana twebwe ni ukwenyegeza gusa ngo abantu barabanza baraceceka ntibamusubize ariko ngo maze kubitunganya neza ngo umuriro w'Uwiteka umanuka uvuye mu ijuru utwika igicani ukongora imwe ngo utwika n'amabuye nimuherase Imana yacu icyubahiro urabitwika byose umaze kubitwika ngo utwika n'umukungugu ukamya amazi yose yari yuzuye uruhavu ngo igicaniro cyose kirakongorwa n'umuriro ngo abantu babibonye ntabwo yigeze yongera kubibasaba ngo bikubise hasi bagize gute bubamye ngo baravuga ngo Uwiteka gusa niwe Mana Uwiteka gusa niwe Mana natwe tuvuge ngo Uwiteka gusa niwe Mana zamura ibiganza byawe gutya uvuge ngo Uwiteka gusa niwe Mana igicaniro cyasenyutse kizongera cyubakwe imwe tuzongera tuzicegegemo tuzongera duhamagara Imana nk'uko byahoze Uwiteka gusa niwe Mana turasabwa gucana turasabwa kwenyegeza igicaniro cyazi aya magambo avuga ngo nimwemeze yuko Uwiteka ari we Mana kandi mufate umwanzuro yuko ari we muzakore ni amagambo agaruka kenshi muri bibiri na Yosuwa abantu yari kumwe nabo abonye batangiye kujya mu rungabangabo abonye batangiye kufata ibindi bintu bitari Imana bakabyizera no kwakira indi mico nawe yashize iteraniro hariya yarishyize hariya naravuga ati Mose yarabansigiye ariko ngomba kubayobora nk'uko igitabo cy'amategeko nahawe kivuga iri jambo nahawe nk'uko rivuga niko ngomba kubayobora nasomyemo ijambo rivuga ngo nta yindi Mana iriho uretse Uwiteka Imana yonyine Imana ya Aburahamu Imana ya Isa Imana ya Yakobo Imana ihamagara abanyamahanga muri Kristo Yesu waturutse mu muryango wa Yuda iyo Mana niyo y'ukuri yonyine Eliya arababwira ngo ndabona mutangiye kubivanga ubwo mutangiye gusambana ubwo mutangiye gukora ku byashinganwe ubwo mutangiye kwiba ubwo mutangiye kubeshyerana ubwo urwango rwarinjiyemo ndabona mutangiye kubivanga arabahamagara mu gitabo cye cya Yosuwa igitabo cyamwitiriwe 24:15 arababwira ngo uhereye none niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka muhitemo indi Mana mwebwe ubwanyu muhitemo indi Mana muzakore ngo ariko njyewe n'inzu yanjye iyi Mana turayisobanukiwe niyo tuzakore nubwo ku itorero wasigara uri umwe uzareke bakorera izindi Mana ariko wowe n'inzu yawe muzakomeze mukorere Uwiteka nubwo wavuga ijambo ntiryumvikane kuko udafite ubushobozi ariko wowe n'inzu yawe muzakorera Uwiteka nakunze bano bo ku bwa Yosuwa ntabwo bo bagize imico nk'iy'abambere kuko bari abana bavutse bavukiye mu biganza by'Imana batigeze bananirana cyane nk'abambere bo bahise bavuga ngo oya oya bahise bazamura ibiganza batoya oya Yosuwa oya
ntabwo twakwirengagiza Imana yakuye ba sogokuruza mu gihugu cy'uburetwa cya Egiputa. Ntabwo twakwirengagiza amateka dusoma ku Imana yabambukije inyanza ikize gute itukura. Ntabwo twakwirengagiza Imana yadukuye ahantu, reka mbabwire hari ibintu natwe twakwibuka. Ntabwo twakwirengagiza Imana yadukuye mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane. Ntabwo twakwirengagiza iyadutangije muri mirongo ine. Ntabwo twakwirengagiza iyadukuye mu kuza mu rusengero tugendesha ibirenge. Ntabwo twakwirengagiza Imana yagiye ituzamura umwe ku wundi, ikaba imaze kuduha abadokiteri, ikaba imaze kuduha abantu bafite za masters. Ntabwo twakwirengagiza Imana yaturinze gusengera mu nsengero ziriho udutafari, twicaye hasi ku dutafari bagiye bashyiraho amabinturuzi. Ntabwo twakwirengagiza Imana yadukuye mu kugaburira abashyitsi ibijumba byokeje mu makara. Ntabwo twakwirengagiza iyo yadukuye hahandi mu byaro ikadutuza mu mujyi wa Kigali, ikaduha kwitwa abanyacyubahiro iyo dukomoka, nyamara ntacyo turi. Ntabwo iyo twayirengagiza uretse ko turi nyirabuheri, ntabwo ibyo twakagombye kubyirengagiza. Uretse ko turengwa nabi, akaba ari wo murengo ugiye kuduhitana nk'uko Imana yabimbwiye. Imana ifashe mbona umwanya vuga ibintu byose Imana yampaye kubabwira. Ntabwo twari dukwiriye kwirengagiza Imana yatuvanye mu butindi ikadukura muri nyakatsi ikadushyira ahantu hameze gutya hari amakaro, tukayavamo mu rusengero, tukayatahamo mu rugo, tukayavamo mu cyumba, tukayararamo aho turara. Ntabwo twakabaye twirengagiza Imana yatuvanye kugendera ku bitorotoro cyangwa se amacugutu, ikaduha kugendera ku magare, ikatuvana ku magare, ikaduha kugendera ku mamoto, ikatuvana ku mamoto, ikaduha kugendera ku mamodoka ya bisi, tukajya tugenda turi muri bisi, none tukaba tugeze no ku rwego bamwe bagenda no mu zamu. Ntabwo twakabaye twirengagiza Imana yadukuye mu mbaragasa. Abantu benshi hano bazi imbaraga sica ari cyo, twariwe n'imbaraga sa turyama ku misambi. Ntabwo twakwirengagiza Imana yadukuye ku buriri bwitwa urutara, aho umuntu yaryamaga ku buriri igitanda gikozwe n'igiti, ari ibiti bagiye bapfundikanya n'imisumari tutarayimenya, ba mukecuru bagiye bazirikisha imyeko. Ntabwo twakwirengagiza abana twagiye tubyara tutazi pamperse, tukabazirika ibyitwa ibyahi. Abana twese uko turi hano, abenshi mwaziritswe ibyahi. Abenshi mwaziritswe ibyahi. Abenshi mwahetswe mu ruhu rw'ihene n'urw'intama. Ariko uyu munsi muri guheka mu masumo agezweho, muri kwitera utwenda twiza tugezeho, abana banyu barahinduranya pamperse eshanu cyangwa enye ku munsi. Iyo Mana tuyihereze icyubahiro ni uko turi nyirabuheri, ariko ntabwo twakabaye turitura gusambana. Aba bana baravuga ngo ntabwo iyo twayirengagiza ngo ahubwo niyo tuzakorera. Petero ari kuvuga ubutumwa mu byakozwe n'intumwa, abantu babonye ari kuvuga Yesu wakoze iyo mirimo, ari kugenda abivuga, avuga ukuntu yapfuye akazuka, atangira guhangana n'ubutegetsi bwari buriho bwishe Yesu, atangira guhangana n'ubutambyi bwakoranye n'ubwo butegetsi kugira ngo Yesu apfe, kuko ubutegetsi bwari buriho bwa Roma bwategekaga i Yerusalemu bwafatanije n'ubutambyi bwari bwarahumye ku maso, bwari bwarahumye gufatanya n'ubutegetsi bwariho muri Roma bugambanira Yesu buramwica. Yesu yishwe n'ubutegetsi bwa Roma hamwe n'ubutambyi bwishyize hamwe bwari bwaramaze guhuma butakireba. Ngo nuko Pawulo atangiye kuvuga, avuga Yesu bishe bakamubamba, avuga Yesu wapfuye akazu, avuga nubwo yagambaniwe agapfa ariko ko yazutse kandi ko ahesha ubugingo buhoraho umwize, ayo magambo ari kugenda yavuga agacumita mu mitima bamwicishije, agacumita mu mitima bamwishe, barabahamagara barabwira ngo ni ukuri, turabasaba kwitonda kuko gereza zirafunguye, ahantu hose harafunguye habi, mugomba kuhinjira nimukomeza kwigira
mwigisha muri iryo zina nimugerageze muhindure wenda mwigisha ibiryo mwigisha iterambere mwigisha ikoranabuhanga mwigisha amafaranga ariko mwe kubivuga mu iryo zina Petero aravuga ngo niba bikwiriye ko twumvira Imana ko twumvira abantu kuruta Imana reka mbabwize ukuri bene da kuki tureka abantu bakadusuka tukene Petero aravuze ngo nubwo muri abayobozi mukaba mubidusabye ariko nimwumve mbabwiye byakozwe n'umwe kane 18 aravuga ngo niba ari byiza kuba twabumvira ariko tugasuzugura uwiteka nimutubwire dusuzugura icyo Imana yaduhaye dusuzugura umuhamagaro Imana yaduhaye dusuzugura ubugingo Imana yashyize muri dusuzugura urupfu rwa Kristo hanyuma mwe tubumvire aravuga ngo niba ari uko nguko nimutubwire niba muhisemo ko dusuzugura uwiteka mwebwe tukabuba atari ko siko bimeze ahubwo ntabwo twakwirengagiza ibintu by'agakiza kameze gutyo twaherewe muri uwo ngu turakomeza turivuga ngo bararivuga inzugi za gereza zirakinguka bararivuga ngo bakabinjiza mu mavimbo he ngo bugacya mu gitondi imidugudu yose ikabasanga muri niba ture kandi babaraje muri gereza reka nkubwize ukuri mwene data ubugambanyi bwari bwo bwose bagukorera baguhoye izina rya Yesu baguhoye kuba inyangamugayo aho bazagushyira bazahagushyira bazi ko ubuzima bwawe burangiye mu gitondo bagusanga hanze Imana irakeneye ko dusana igicane tukagarura ibihe byabuze muri twe tukabanza tukemeranya ngo uwiteka gusa niwe Mana kandi ntabwo ajya abangikana ijambo rya mbere Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ni Imana itabangikana ntabwo Imana ibangikanwa n'amoko ntabwo Imana ibangikanwa n'amashuri ntabwo Imana ibangikanwa n'inararibonye ntabwo Imana ibangikanwa n'ubuyobozi bw'isi ntabwo Imana ibangikanwa na filozofi z'abahanga ntabwo Imana ibangikanwa n'ibintu ibyo ari byo byose ntabwo Imana ibangikanwa n'amafaranga twararangaye harakana Imana yambwiye reka nkababwire Imana yambwiye ngo iyo umurinzi afite ahantu hari zahabu nyinshi zahabu akazirindisha akaharindisha umurinzi udakomeye ngo zahabu baraziba ngiye kubona mbona Imana injyanye mwiyereko mbona umuntu araje afashe zahabu nyinshi azirunze mu cyumba nk'iki ngiki arazuzuza arangije ahashyira imbwa nk'ahariya imbwa ayishyira nk'ahariya iyindi ayishyira nk'ahariya iyindi ayishyira nk'ahariya iyindi ayishyira nk'ahariya imbwa zimaze kubenye abaragiye akinga inzugi zahaba zisiga muri cya cyumba asiga arindishije imbwa icyo cyumba ngiye kubona mbona abantu baciye inyuma bahita bafata ikimasa cy'inka baragicinja barakibaga bakora inyama nziza z'iminopfo barazikatagura neza bazishyira ku cyokezo zitangira guhumura bazisiga amavuta ngiye kubona mbona barasizanye mbona batangiye kugenda basugunyira za mbwa imbwa zitangira kurya inyama ariko nabonye baje ari abantu b'igitero kinini mbona abantu bamwe bari guhereza imbwa inyama ziri kurya ariko nkabona abandi bari kwinjira basahura zahabu Mana irambwira ngo uko niko narindishije itorero ryanjye abantu ariko bagira umwuka w'ububwa muri bo bahabwa inyama hanyuma basura barinjira bansahurira itorero bagize umwuka w'ububwa ni gute umuntu aba ari umupasiteri agasambana ni gute umuntu aba ari umudiyakoni agasambana akinjirwamo n'umwuka w'ububwa iyo yamaze gusambana kuko mu maso y'Imana agaragara nk'imbwa Imana ihita ibona ko uburinzi yashyize ku itorero buhise butakaza agaciro niyo mpamvu abantu bahita bacunga bakinjizamo umudiyakoni ufite inyama kuko ahembwa 700 kuko ahembwa 2,000,000 akinjira n'inyama ariko abinjije inyama bagatangira gusahura hakinjiramo ufite inyama hakinjiramo ufite ikimasa nyarutama hakinjiramo ufite igare nyarutama hakinjiramo ufite umusozi mu cyaro donc hari kwinjiramo bakagenda binjizamo ufite inyama nyamara izo nyama ari kuziterera imbwa akiba turasabwa kumenya mu baririmbyi hinjiyemo abantu bafite uwo mwuka wo kurangaza
bafite uwo mwuka wo kurangaza munakinjira afite ikofi akarangaza abayobozi agakora ibizira none se murumva uwiteka udakunda amafaranga ahubwo ukunda ubugingo yafashwa ate n'iryo teranye twakoze amateraniro menshi atagira umubare imana itayarimo kuko imana ntabwo ijya ibangikanwa no gusambana ntijya ibangikanwa n'amoko imana yambwiye amagambo abiri yambwiye ngo mbese siteri kugira ngo arindwe adasambanyijwe byagenze bite birananira ndavuga ntabwo mbyibuka imana irambwira ngo bamurindishije abagabo b'inkoni bamurindishije abagabo b'inkoni ibwami habaga abagabo bakonwe barinde abagore b'umwami yanaryama bakaba baryamana nawe bakamushyushya kuko igihe cyo kubonana n'umwami kitaragera ariko bakaba ari inkone batabasha gusambana bakarinda umugeni w'ubwami akagumana ubusugi bwe cyangwa se akagumana ubuziranenge bwe Esteri yarindishijwe abagabo b'inkone kugeza igihe yabonaniye n'umwami imana irambwira ngo none ko nanjye mfite umugeni mwisi ariko abanamurindishije bakaba bari kumukoresha ibyaha ngirene imana irambwira ngo igiye gukona reka nkubwize ukuri wa mugabo we umaze gusambanya umwe babiri batatu mu bana b'imana imana igiye kugukona nagiye kubibona mbona umugore w'uburanga bwiza mbona nje imbere Imana irambwira ngo uburanga bwe yaburimbuje abakozi banjye barenga umunani. Waje mu nzu y'Imana uje kwivanga n'ubwoko bw'Imana. Ariko ntiwemera ko Uwiteka ariyo Mana y'ukuri yonyine. Kuko yiba wemera ko Uwiteka ariyo Mana y'ukuri yonyine. Imana ikunda ubwere mu murimo wayo. Nicyo cyonyine Imana ikunda. Ntabwo Imana ikunda amaturo yayo. Ntabwo Imana ikunda amafaranga muzanye. Ntabwo Imana ikunda ko munyakira mukankomera amashyi. Ntabwo Imana ikunda ko mubyina hano. Imana ikunda ubwere muri mwe. Nicyo cyonyine yabuze. Uhereye twatakaza umwuka wera tukinjira mu birahurano. Twahise dutakaza ubwere. Kandi ubwere bwatakaye. Ubwo umurinzi yahabwaga inyama. Inyama zikamufunga amaso ntiyongere kubona. Hagahita hinjiramo abantu baje kugusha no kugushwa imana yambwiye ngo mbese uyu mugore utanga uburanga bwe ariko akica abakozi banjye akaba ageze kuri barindwi umunani azaragwa iki imana irambwira ngo nzamwicana n'abasambane be iki ni igihe cyo kubwiza abantu ukuri kugira ngo bafate umwanzuro wo gukorera Uwiteka cyangwa bafate umwanzuro wo gukurikira Bali hari ibintu bibiri hari icyitwa gukorera Uwiteka imana y'ukuri yonyine iduha agakiza muri Kristo Yesu ukanesha ibyaha hari icya kabiri hari ugukorera Bali ariko ukayikorera wasohotse mu bana b'Imana bundi tukamesa kamwe kuko imana yambwiye ngo mbabwire tuve mu rungaba tuve mu rungabangabo uyu munsi ndi hano ejo ndi hano imana irashaka ko tuva mu rungabangabo tugakorera Uwiteka tugahimbaza Uwiteka tukanezeza Uwiteka tugahimbaza imana imitima yacu ikanezeza imana none se umurinzi yamara gupfa amaso umurinzi yamara kugagara atakibona umurinzi yamara gupfa atakireba urumva ikiba gisigaye ari iki imana yambwiye ijambo rimwe riri mu butumwa bwiza imana irambwira ngo mbese niba petero yarateranya iteraniro ry'abera ngo na ananiya na safira ntibamuce muri humi urumva iryo teraniro ryari kugira umuvumo gute kandi umuntu uhagaze ku irembo ananiya na safira bashobora kutamuca muri huru ijisho rya petero ryari rikanuye ritagomba kwemerera ananiya na safira ko binjirana icyaha mu iteraniro ariko uyu munsi inyama zatumye uhuma umusambanya cimbere yawe ukamwinjiza mu iteraniro imana yabwira ngo bangaye mwashingiye bafite inda
Iyo shingiye umukobwa wakuyemo inda utamubwiye ko gukuramo inda ari icyaha, yinjira mu murimo w'Imana aziko ntacyo bitwaye, akaba nta mivumwe kubera wahumishijwe n'inyama. Uri umudiyakoni, niye mishinga yaciye imbere yawe y'abasambanyi bakuyemo inda, amaso yawe yarahumishijwe n'inyama, ntuborere n'umwe ngo ugire n'inama. Intama z'Imana zikinjira mu bandi zifite ibizira muri zo, kuko mutabyeretswe kandi mwabasabiye n'umugisha bakibwira ko baba bariwe kandi bariho umuvumo, bigatuma ubwera bw'Imana buva hera, bigatuma Imana ivuga ngo iterano ry'abasambanyi sinzaribamo. Tukamara imyaka duteranye Imana itari kumwe natwe, kuko wagombaga kureberera itorero yahumishijwe n'inyama, yahumishijwe n'ibiryo, yahumishijwe n'akazi, hanyuma yinjirirwa n'abajura. Nabaye bangahe binjiye mu gipastoro, binjira mu kidiyakoni, binjira mu buririmbyi, ari abajura ari abasambanyi. Umusambanyi avugwa ate muri korali? Umujura avugwa ate mu badiyakoni? Umwicanyi avugwa ate mu bayobozi? Nuko wari uhagaze ku nkike yinjiza yahumishijwe n'inyama, hinjira umujura. Imana yabwiye ngo urumva Imana ya Petero ariyo yanyu. Umwuka wamanutse kuri Pentecote, wamanutse rimwe risa ngo bibe bihagije iteka, bishatse ko umwuka wakoreye mu ntumwa niwo wakabaye ukorera no mu biki gihe. None ko Petero yerekwaga ibizira mu iteraniro, twebwe tukaba twinjiza ibizira mu iteraniro, ubwo mwuka udukoreramo n'umwe? Nimwemere intege nke twagize, hanyuma mubwire Imana isa n'igicane. Tureke guhimbaza, tureke kubyina. Niba ari igihe cyo kubabara, ni ukubabara. Mu gihe cyo kwibuka ntabwo duseka. Iyo turi kwibuka turarira, turababara, kuko tuba tubabajwe n'amateka yatubayeho. Imana yambwiye ngo n'iteraniro mwese nimutekereze mwibuke ibihe byacu twatakaje, mureke umudiho ahubwo turire. Yeremiya yajyaga agira igihe ngo akarira akavuga ngo Uwiteka we, ijisho ryanjye riri gutembwamo amarira, ngo yamanutse ngo akarira yibutse ubwoko bwe uko bwabaye. Imana ijambo riravuga ngo nuza imbere y'Imana ukaza uzanye ituro ryawe, ngo wagera imbere y'igiturisho ukibuka umuntu mufitanye ikibazo, uba urisubije mu mufuka gatoya, ugende umukore hati mwene data nari ngiye gutura ariko umutima unyibukije ko ejo bundi twatonganye cyangwa se ko twagiranye amazimwe, wanyemerera ukambarira nkajyana ituro ryanjye, ngwiye kubabari ngo ituri ryane Imana ikaguha umugisha. Ni bangahe mwasangiye n'igaburo kandi mufitanye inzigo muri korali? Mwumva iryo teraniro Imana yaribamo? Ntabwo Imana ari umuntu. Twabeshywe kenshi, twihangiye gukiranuka Imana itohereje. Iriya tubwira Pawulo yabwiye abantu arabwira ngo bene data, ngo bene wacu, ngo ikintu kimwe mbasabira ngo ni ukugira ngo bakizwe. Ngo bataramenya ugukiranuka kw'Imana uko ariko, ngo bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo, bafashe ibintu barabihanga, baravuga ngo ibi ni byo tugiye kugira gukiranuka, bituma bibagirwa gukiranuka kw'Imana. Ubu natwe dufite ibintu twagize ibizira kubera inyama zaduhumye amaso, dufite ibintu twahinduye ibizira, ibitari ibizira turabihindura ibizira, ibizira tubihindura ibyiza. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umudamu wumvisha imitsi yatangiye kuba kugira ikibazo kubera kudakora siporo, akabyuka mu gatondo agashyiramo agatriningi akirukanka muri kaburimbo agakora siporo, wamureba ukamwita ikizira kuko ari gukora siporo, nyamara umwifuje kumugira umugore kandi afite uwambaye ibitenge wasigaye mu rugo we, ntitumugire ikizira. Tugacumuzwa n'uwambaye siporo ari muri siporo, ariko uwifuje kumugira umugore asize uwambaye igitenge mu rugo we, ntitumugire ikizira. Tukaminina umubu ingamiya tukayimira bunguri, tukeza umusatsi ngo umusatsi ube umeze gutya, ariko hasi aho umusatsi ucukuka mu bwonko harimo amoko, ntituyeze. Ndagira ngo dusobanukirwe Imana y'ukuri yonyine icyo ikeneye. Ikeneye imitima yacu kuruta imibiri yacu. Imana ikeneye ubugingo bwawe kuruta amafaranga yawe. Imana ikeneye umwuka wera wawe kuruta urusaku rwawe.
Imana ikeneye agakiza kawe kuruta amagambo yawe. Uyu munsi ufashe umwanzuro ukabangwa ni njyewe n'umuryango wanjye. Tumenye ku Uwiteka ariyo Mana y'ukuri yonyine, ntabwo tuzongera kuyibangikanya. Ubu uyu munsi ufashe umwanzuro, aha turi hano dufashe umwanzuro ungana gutyo, tukaba muri ubwo buzima bwo kudahemukira Imana. Umuntu hano wapfuye yazuka, ikirema cyahaguruka, uhumye yahumuka, urwaye indwara y'uburozi yayikira. N'iri jambo ndi kuvuga ubwanyu riramutse rihuye n'umutima wemeriye, indwara yose waba ufite wava hanikiza. Ariko impamvu ibitangaza bidakoreka ni uko biri kugwa mu butaka bwumye. Twakabaye tubwiriza umuntu warwaye kanseri kwa muganga bayivuye ikanga, akava muri iri teraniro ikize burundu. Nakabaye mvuga ngo uyu munsi umuntu we Petero ajya akayigisha iteraniro yarangiza akarisabira umugisha, akava ngo amahoro y'Imana nabane nabo. Abantu bagatahana amahoro bakagera ku rwego ayo mahoro ababera nk'amazi. Ariko wowe uraribwirwa rigaca hano rikagenda hano, wagera hari ugatangira guhangana n'uwasigaye mu rugo, kuko nta mwanya amahoro afite muri wowe, kuko harimo kamera wacumbikiye nturayisenyera ngo winjizemo Imana. Imana irambiwe urwango ruba hagati muri twe. Imana yambwiye ngo nta rukundo mugira, kandi ahantu hatari urukundo sinshobora kuhatura. Ntabwo Imana ishobora kuba ahantu hatari urukundo. Mwabayeho ubuzima bwo guhirikana, umuntu uri imbere yawe ukumva wamuhirika ukahajya, hari ibintu bitatu Imana yamishuriye yanga. Ikintu cya mbere Imana yanga, yanga umuntu ukorana nayo bigaragara ko akorana nayo ariko atayizera, atayigirira icyizere na busa. Ubuzima ubwo ari bwo bwose anyuramo atagirira Imana icyizere, ahubwo akitwa ko akorana nayo ariko ibintu byose akabikora mu bwenge bwe habe no kwizera. Icya kabiri Imana yanga, Imana yanga umuntu ukora icyaha akarenzaho ku buryo abantu batabimenya. Imana yanga umuntu uza mu iteraniro ari umujura akarenzaho agafashwa kandi ari umujura. Imana yanga umuntu usambana, Imana yanga umuntu wanga mwene se akabirenza akamusuhuza ngo Yesu ashimwe agakubita no mu kagongo. Imana uwo muntu iramwanga, kandi amateraniro tubamo arimo bene abo benshi. Niyo mpamvu niyo duhoberana cyangwa se niyo turamukanya tubyifuza gutya dupeperana ibiganza. Umuntu abikora ku biganza ariko mu mutima bidahari. Imana irambwira ngo iryo teraniro ntabwo nshobora kuba muri ibyo. Ahantu honyine Imana yabaye tukumva ibitangaza byakoretse ni mu iteraniro ry'intumwa ryari ryiteguye kwakira umwuka wera. Bibiliya itubwira ko bari bujuje ibintu bitatu byatumye Imana imanuka. Icya mbere bari bahuje umutima, muvuge ngo amen. Guhuza umutima Imana itwemereye byabasabye iminsi icumi y'amasengesho kugira ngo bahuze umutima. Bo ku munsi wa mirongo ine, iminsi mirongo ine binjiye mu cyumba babana na Yesu basenga buzuye, bagenda bategereza iminsi mirongo ine kuri 50 jours kuva ku Yesu, Yesu agiye mu ijuru kugeza ku munsi wa mirongo itanu yari iminsi icumi. Kuko Yesu amaze kuzuka yabonekeye abantu mu minsi mirongo ine, amaze kubonekera abantu arazamuka, bamutegereza kuva uwo munsi kugeza ku munsi wa mirongo itanu. Bishakaga ko iminsi icumi yashize abantu bageze ku kigero cyiza cyo guhuza umutima, cyo gukundana, cyo gutekereza kumwe. Umwuka wera aramanuka, hari n'umwe wasigaye? Nta n'umwe wasigaye. Byadusaba imyaka myinshi kugira ngo tugere ku rwego rwo guhuza umutima mu itorero. Uko bidusaba imyaka myinshi ni nako bidusaba imbaraga nyinshi n'imyaka myinshi kugira ngo tubone ibitangaza by'Imana mu itorero. Ariko dukwiriye guhuza umutima. Mugenzi wawe ko adataha iwawe, mugenzi wawe ko utamugaburira, mugenzi wawe ko arya ari Imana ibiha ibyemeye, mugenzi wawe ko abona akazi atari wowe ukamuhaye, mugenzi wawe umuhora iki? Ni iki kibura ngo mukundane nk'uko Kristo yadukunze?
Imana yanga umuntu usambana karenzaho, wiba karenzaho, wangana karenzaho, ugira icyaha mu mutima ariko akakirenzaho akaza mu iteraniro. Uwo ni uwa kabiri Imana yanga. Umuntu wa gatatu Imana yanga ni umuntu utishimira imigisha y'abantu. Kuko muri iyi nzu y'Imana tubamo, Imana yaduteganyirije imigisha. Niyo mpamvu ibiri tubwira ngo muririmbye yaririmbye ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu twageze gute. Kandi ubuzima bw'umukiranutsi ni ukuva mu bwiza ajya. Bishatuma ko twese nk'uko twahamagawe turi hano, buri wese w'umukiranutsi w'Imana azagenda ava mu bwiza ajya. Umva umuntu rero Imana itishimira ni umuntu udashaka kuva mu bwiza ujya mu bundi. Kandi ariko ijambo ry'Imana rivuga, Bibiliya ivuga ngo Celestin, nzava mu bwiza njya mu bundi. Ariko uwo twicaranye hariya dusangira gutanga ijambo ry'Imana ntashaka ko bigenda gutyo. None urumva Imana izakorera muri iyo mitima gute? Aba bene data bicaye imbere yanjye, Imana irashaka kuva ku iyo ntebe ukicara ku yahano, ukava ku yahano ukicara ku yahano, ukava ku yahano ukagira uburaya, tukwibuka ukagenda ubwiriza ukamamara. Imana irashaka ko itorero riba umutwe rikava mu bwiza rijya hehe? Ariko uwo mwicaranye ntabwo abikwifuriza. Niba atabikwifuriza uretse ko turi indyarya, urumva Imana izakorerana natwe gute? Reba ijambo riravuga ngo icyo wifuza ko abantu bakugirira ukigirire mugenzi wawe ku bw'icyubahiro buri muntu ashyira imbere. Reba mugenzi wawe mwicaranye, none se umushyira imbere ryawe? Ubu ko niyemeje nkata imirimo muri iki cyumweru, nkata gahunda zose nkaza, nkaza kubana namwe, ko niyanze nkabakunda ngo mbagaburire ijambo, wowe wiyanga ryari ngo ukunde mugenzi wawe? Kubika umutwe. Ayiwe mana. Kubika umutwe. Reka dufate iminota ibiri yo gusenga, amasaha yagiye. Tekereza gatoya, fata akanya k'iminota ibiri utekereze. Ko tumaze igihe twumva ijambo ry'Imana, ko nejo turi buze gusenga, ni ikihe cyifuzo ndi busengereje? Ese nakuye ibishimwa mu bigawa ndakanwa k'Imana ndi kugenderamo, nta nyama zamumye amaso, bakaba bari kwiba iby'ubutunzi biri mu bugingo bwanjye. Mu Kristo we wanyazwe iby'ubutunzi biri muri wowe, kuko akazi ko muri Kigali kabaye nk'inyama zo mu maso, akazi Imana yaguhaye kabaye n'inyama bataye mu maso. Mbese warahumye uhumishijwe n'utuntu duke wabonye, none ibintu by'ubugingo muri wowe, abajura barabimaze babyiba. Imana yambwiye ngo mbwira mu Kristo we, fata umwanzuro ugaruke ku isoko. Ibyawe wibwe, wibwe ubigaruze. Imana yashaka gusana igicaniro cyawe igakorana nawe, kandi ejo n'ejo bundi uzagenda ubona abahanuzi ba Bali bagwa imbere yawe, ariko utazagwa muri bo, ahubwo fata umwanzuro ukure ibishimwa mu bigawa. Mana mu izina rya Yesu, ushobora gupfukama, ushobora kuhaguruka, ushobora gukora ikikoroheye. Seta Constance pleti foke tope edista pleti fa kontre edista. Imana yanga gusambana, Imana yanga umugabo wendana, Imana yanga umugabo womboka, Imana yanga intumwa zivuga ibinyoma, Imana yanga uwanga mwene se, Imana yanga uwanga iterambere rya mugenzi we, Imana yanga moko, Imana yanga munyangire. Ibyo biratwuzuye, ariko Imana ikweze. Pesa toki pe edro shoti pistanse enimi pleitanse kota pitafo ode. Imana ishimwe, Imana ezi imitima yacu. Mbuze icyo navugira imbere yawe Uwiteka, pasiketo etopifa, ariko umwuka wera ubasha kudusabira azi icyo yavuga. Twuzuwe n'ubusabwe bwica, twuzuwe n'urwango. Ibyaha byacu n'ibya bene wacu, ibyaha byabo dusengana, ibyo biratwuzuye. Uruhimbi rwuzuye ibizira, iteraniro ryuzuyemo ibizira, ariko turasenze kugira ngo imitima yacu isobanukiwe ko ari we Mana y'ukuri yonyine, imenye ko watumye Kristo ubabarira ibyaha akanesha ibyaha, abantu baye kumwize batsinde ibyaha. Imana ikweze, Imana ikubabarire. Eza abantu bawe Imana, bumbura akanwa kawe usenge. Bwira Imana intege nke zawe, bwira Imana ibintu byakunaniye.
Bwira Imana ngo ntabarangiza nsize uyu mutima niba ari uwo muri papa wawe niba ari uwo muri mama simbizi bwira Imana ngo wungize singusha pesa toki eba foria sekiti pre enis bwira Imana ngo ntabwo nzongera kwiba no gusambana ntabwo nzongera guheheta ntabwo nzongera kuminina umubu mwingamiya nyimire bwira Imana ngo izi ngeso zose urazizi izo abantu batazi wa urazizi bwira Imana ngo ndabyanze bwira Imana ikweze nta mwanya mfite wo kubasengera isengere igihe cyaducitse minota yadusize senga iryo sengesho rigukurikira ugenda mu kazi iryo sengesho rijyane nawe ujya mu mirimo iryo sengesho rijyane nawe ujya mu rugo karande zigukurikirana zikurekure imbaraga zikurwanya zikurekure ibyaha bigufata bikurekure senga bwira Imana ngonyeza pindura shetanse eblayikota Imana ishimwe imbabazi zawe turazakiriye ma E pastor and kitari bob and ostisa keta epa shita post shita manishi